Isoko TV. Tugiye kuganira akaba hari byinshi yateguriye abakunzi bacu. Ariko tubibutsa ko utarakora subscribe rwose birihutirwa, abakora share n'abakoze subscribe turabashimira cyane, kandi na comment muduha zitugeraho. Uyu munsi rero ntawatindiye ikaze. Yes, because mu giseke rero uyu munsi harimo ibintu byiza biryoha bamwe mu bakunzi bacu bakunda, ngira ngo ariko ntabwo utabikunda keretse habaye hari impamvu ituma atabirya, wenda iy'uburwayi cyangwa se ubundi buryo wenda yaba atabikunda, ariko abenshi barabikunda ndabyizeye. Uyu munsi rero twabateguriye kubakorera ifiriti y'ibirayi ariko ikoze mu bundi buryo, atari busanzwe. I'm going to go to the next one. Dufite ibirayi, dufite icyuma, dufite planche turi bukatireho ibirayi, dufite mayonnaise, tukagira na sauce tomate salisa, yego bavura yizi bose, tukagira n'umunyu, dufite umunyu hano, tukagira rero n'ibitunguru tuza kwifashisha, bamaze kubitunganya twabikase, dufite kandi na poivro nazo tumaze kwifashisha. Tukaba rero tugiye gutangira dukata ibirayi muri forme tugiye kwereka abakunzi bacu. Akazi keza Chantal. Murakoze. Turayikata muri forme, ntabwo biba bitoya. Biza kuba ari bikeya. Yego. Bize guhira mu mavuta bidakabije kuba bimwe ariko atari na bitoya. Yego. Kuko usanga bigaragara neza. Ni forume rwose. Ni forume usanga bigaragara neza kandi itari na rimwe turangije tugiye gushyira mu mavuta, tugiye gutangira duteka ifiriti nini nk'uko bisanzwe, ibirayi tugiye gushyira mu mavuta menshi aringaniye kugira ngo nini turaza twumutse isafuriya, nizere ko abantu badukurikiye baza akamaro ko kumutse isafuriya no kugira ngo amazi
afemo urundo ko uri dasukamo amavuta mu turaguye kebya ragutabukira wandashya kiza ra kugitondera kareka safi kumuka hanyuma kaza gushiramo amavuta safi yacu rero yumutse shiramo amavuta yego uyu munsi nakoresheje igihwagari ariko ntibivuze ko nandi mavuta yose nyine atakoreshwa ya soya bakoresha ya soya cyangwa se bakoresha ayandi mavuta yose waba ufite y'ubuto nta kibazo yego bakaba batari marigarine cyangwa se bera kuko yo byagora amavuta uburyo ko ahiye ni uko ubona atangiye gusa nabira iyo rero ushyize mu bitaro bitanu byaca bishobora gutera kuza kukirinda kushwenga ntabwo nzi niba abantu bakizi usangamo imbere muri icyo kintu hagiye mu mavuta ugasanga kirajeje amavuta gusa turabona tukubona amavuta aratakara hasi ariko tugomba rero guteka mu buryo bw'ubuhanga ndetse bacu nabyo babimenye rwose cyane cyane abantu baba bakibyiga bagiye nko muri ka geto ugasanga guteka ifiriti nacyo cyabaye ikibazo kandi byoroshye cyane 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 abasore cyane Chantal babyumva aho bari turabasomeza amavuta rero yacu yamaze gushya tugiye gushyiramo ibirayi ushyiramo witonze hari abashyiramo ikirayi akaguruka akava nk'iriya cyane cyane nyine abo bantu batamenyereye guteka cyangwa turabasuhuje wirinda ko hajyamo ya mazi ukaba wumva isafuriya neza nta kibazo ugira rwose ibirayi na byo bikaba bidatuma bitari mu mazi kuko iyo amazi aguye mu mavuta birataruka byanze bikunze ikindi twakwibutsa abakunzi bacu ni uko gukora mu birayi bitarafata irangi nk'uku ngubu ni bibi kuko bituma amavuta yinjira mu kirayi nk'imbere bikaba rero ari byiza ko wayarura igihe kigeze ukweretse ko nyine yatangiye guhinda ibara ko yafashe irange hanyuma ukayarura rero ukayiha n'umuriro mukeya kugira ngo ishe neza nk'uko iyo umaze umwanya muto yakoze ko iba yabutse ntabwo ihiye bakajya rero twabasaba ko bajya bita kuri icyo kintu kugira ngo baze kubyihiye neza atari ugushya inyuma imbere hadahiye nk'uko rero twabibwiye abakunzi bacu Jeanne ifiriti irahiye irabonetse hanyuma tugeze ku gice cya kabiri aho tugiye kuvanga ibi ngibi nabyo tugiye kongeramo kugira ngo bize kuba biryoshye neza rwose kandi bifite nyine icyo cyangwa cy'uburyohe kiza kuzamo turavangamo na salisa muri iyi mayoneze hanyuma tuyivange neza uruvange rwa mayoneze na salisa kugira ngo bize kuba biryoshye neza rwose uruvange muri kubona ahangaha ni urwa mayoneze na salisa biri kumwe nyine bivanze tugeze kuri etapu ya gatatu ifiriti tugiye kuyisubiza mu isafuriya itarimo amavuta ni ifiriti gusa nta kindi kintu kirimo hanyuma dushyiremo umunyu turashyiramo umunyu muri ya firiti yacu yamaze gushya ubu hano ndi kongeramo umunyu hanyuma nkabifashisha kandi kugira ngo isafuriya irashyushye nongeramo ka kunyu kanjye mu birayi kugira ngo
hanyuma ndongeramo kugashyiramo akariro gakeya umunyu gusa maze gushyira muri bya birayi byari byahiye nakoresha umuriro muke cyane nshyiremo ibitunguru biringaniye nadukurikiye sinzi niba bari kubibona neza rwose ni ibirayi biba biryoshye cyane kuko bigaragaramo igitunguru gihumuramo kandi binaryoshye nongeremo na poivro Jeanne urabizi ko imboga zidahiye imboga zidahiye nizo ziba zifite intungamubiri zazo niyo mpamvu izi mboga turazikoresha ariko ntabwo ziza gushya cyane tureta twongeramo na rwa ruvange tumaze gutegura rwa salisa na mayoneze salisa na mayoneze tubyongeramo hanyuma tubivange niba muriro mukeya niba muriro muke cyane cyacu dukomeze dushyiramo akariro gakeya dukurikiye ko biraza kuba biryoshye biba bihumura neza hanyuma ukaruha umwanya n'umugiraho gakeya bivangavanga biba biryoshye cyane kandi bisa neza nuko bikomeza kwiyongeramo salisa irashya ukayongeramo ugasanga birasa neza kandi biraryoshye ndetse na bya bitunguru byabaye nk'ibishyaho buhoro kuko ntibiba bigomba gushya cyane harimo ibitunguru bigaragaramo na puwavuro n'ibindi bitukura gusa nk'uko rero abakunzi bacu babibona ubu turahishije ibirayi byacu birasa neza birahumura turahishije igitunguru kiri kugaragaramo ibitu za puwavuro zirimo kandi zidahiye cyane kuko imboga burya zigomba kuribwa zidahiye cyane zitabaye do zitahiye cyane niho ziba ziryoshye akunyu karimo ibikoresho byose twahize ngo bimeze neza murabibona ko byahiye rwose hanyuma rero tugiye gufungura nyine kugira ngo tubumvire uko bimeze Jeanne rero nk'uko twamaze kubitegura twabyetse abakunzi bacu ukaba tugeje ku isahani noneho turahishije karibu hanyuma ubwira abakunzi bacu ko iri funguro rimeze iri funguro wariteguye rwose kandi ryitaye imana iriho umugisha reka numve wagira ngo ni inyama cyangwa nk'uko nzikunda biraryoshye cyane biba biryoshye kuko harimo igitunguru harimo salisa harimo mayoneze biba byose byahiye bimeze neza urabona ko byafatanye n'ibirayi njye burya ngo ndakumva akantu gasigara nyuma ndumva rwose birayi biraryoshye cyane ubigaburiye rero umuntu rwose yaryoherwa abakunzi bacu mugerageze rwose ibi birayi biraryoshye babikore biroroshye kandi bigaragara neza umuntu uko yabyita gumino umuntu yabyita gumino yabyita gumino kuko yabona yanyumbati rwose wabiriye kubireka byakugora karibu rero nta kigoye kirimo twabibabwiye ni ibirayi ni amavuta ni salisa ni mayoneze ni umunyu hanyuma rero badukurikiye bazabitegure kandi tubifurije kuzaryoherwa rwose turabakunda tubafitiye byinshi bakomeze badukurikire murakoze cyane turabashimiye murakoze nawe shaka yoherwe iyaba mwari kumwe natwe tuba tubahaye ariko mu bitegure bayi ibihe byiza
Ganisoko TV. Protein yangiritse. Uyu munsi rero. Uyu munsi.